Guterura, habaho kunyara ndetse no kuruha, biratandukanye cyane. Kunyara ni amavangingo menshi aturuka mu mpande zose z'igitsina, aza cyane cyane iyo bari gukubitisha sebisekuru. Ubwo nahise muhina nyine kuri rugongo. Sebisekuru uramuzi, Fani? Nde? Sebisekuru. Ntabwo mwibuka neza. Ah, namwibutse, sebisekuru. Sebisekuru niyo bakubitisha nyine kugira ngo amazi aboneke. Hanyuma naho umugore, urumva ayo ni amazi, nabwiye ko amazi, kunyara k'umugore ni amavangingo menshi aturuka mu mpande zose z'igitsina, akaza cyane ari uko umugore yishimye kandi barimo kumukora kuri clitoris. Ikindi kandi, buriya n'umugore ngo arebe amenye ko amazi afite, ashobora gukina na clitoris, ayo mazi akizana cyane rwose, byakunda. Ntabwo tubigishije kwikinisha. Ntabwo ari ukwikinisha, ntabwo tubwiye ngo gukinisha. Ushaka gupima umugore kugira amazi, nta handi bapimira. Ariko nabwo ntiwapfa kubipima gutyo gusa utanezerewe. Oya, wabishyira mu bikaza. Ubyishyizemo mu mutwe byaza, ariko ntabwo ari nko kubonye. Ubyishyira mu mutwe bikaza, ugakubita ukoza n'agatoki, hanyuma amazi akaza, niho uzabimenya. Hanyuma noneho ukora ububobere, babyita sécrétion. Umugore ashobora kutagaragaza amazi, ariko afite ubwo bubobere. Ariko ikigaragara ni uko umugore ufite ububobere nta mazi aba ayafite, ahubwo ikigaragara ni uko ya mavangingo, urumva ni amavangingo, ingingo ahantu amazi agomba guca haba harazibye. N'uwo mugabo agakubita, umugore kumva amazi asa n'ashaka kuza, ariko ntagire inzira acamo. Akumva hari ukuntu yipana. Hari ikiyafunze. Ikiyafunze kinini ni iki? Ni abadamu batajya birekura. Ntabwo ahubwo ntabwo bajya birekura, bakavuga ngo ntinyera ku buriri cyangwa se ntatuze uburiri ndetse ntanduza amashuka. Abadamu, nimwige kwirekura, wiyoroshye, uryoherwe n'icyo gikorwa, wirekure, wiyoroshye. Wumve ko ari n'inyungu zawe. Reka kwikanira, reka kwikanira, iyoroshye. Kandi umugabo nakora nawe umugore, kugira ngo byorohereze iki ya misemburo ica muri za ngingo, ihazibure, kugira ngo ya mavangingo abone ahantu aturuka. Mu Gifaransa abagore banyara babita les femmes fontaine, urumva ni abagore bagira amazi menshi. Ubwo kandi nizere ko mu kubyumva, kunyara cyangwa kuzana amavangingo akaza ari menshi ni byiza cyane, bishimisha umugabo. Umugore unyara afatwa nk'ufite ubutunzi, ko umugabo we, umugabo akumva yaguye yashashe. Ubwo rero nawe amazi ushobora kuba uyafite, ariko kuko imibonano ntabwo uyikunda, nta nubwo ujya unayishyiramo, niyo mpamvu ntabwo amazi ushobora kuyabona. Ariko kandi hari n'ubwo umudamu ashobora kuba afite ayo mavangingo, ariko afite umugabo utazi kuyashaka. Umugabo akumva yuko ngo ni ukunyaza, ariko ntabwo azi uko babikora. Ntaho turi buhagere. Noneho harimo n'abagore bagira amazi ariko ntakunde imibonano ngo ayishyiremo. Kandi kugira ngo amazi aze nuko umugore aba yaryohewe, nuko umugore aba yishimye. Ntabwo amazi yapfa kwizana gutya gusa. Ubwo rero bisaba umugore we nawe ubigiremo uruhare, umugabo nawe utegure, nawe umutegure. Ubone ko ari n'inyungu zawe kugira ngo nawe unezerwe. Kuko umugabo rero urayirangiriza, nutagiramo uruhare ngo nawe urangize, igihombo ni kuri wowe. Igihombo ni kuri, ntabwo ari k'umugabo. Uzasakuza umugabo ni iki, ariko ntabwo atagize, ahubwo ikibazo cyari wowe. Uragenda ukikomeza, ukamera nk'umuntu urimo guhekenya imyumbati, cyangwa se nk'umuntu urimo kurwana cyangwa se n'amakuru, nk'imbwa iri guhekenya igufwa, cyangwa imbwa, cyangwa se ihwa. N'uruhu ahubwo, cyangwa se imbwa irwana n'uruhu iyobewe ko hariho inyama. Cyane rwose. Ubwo rero mujye mureka kwikomeza, kandi ntuzave ngo nta mazi ugira. Umugabo ashobora kugutegura wumva uraryohe, ariko nawe nta ruhare ruhagije wabigizemo, ntabwo uzagira kwifumbura muri unywa amazi aze. Hari abibana agashyiramo concentration, akikomeza, mu gihe umugabo amushakisha ari amazi, akikomeza, akikomeza, akikomeza. Amazi yava he mu gihe ugize urutare? Ni ahantu amazi yaturuka. Ubwo rero namwe ntimukajye murenganya abagabo banyu ngo ntabwo babibakorera. Ntabwo babikora nawe utabigizemo uruhare. Kizavuga ko ayo mazi uyafite, kandi uzarebe umudamu aramutse abyishyizemo, agakoza agatoki kuri clitoris, amazi yameneka ari menshi, ariko umugabo ajya kubimukorera amazi ntazi ko. Hariho n'abadamu nabo kandi baba baramenyereye ubwo buzima, akumva ko kwikinisha aribyo bikemura ikibazo, akumva yuko naramuka agiye gusambana hanze bakamunyaza biri bukunde. Ariko kuko afite ingeso yamubayeho akarande, igihe yagera mu rugo ibyo umugabo amukorera ntibimunyure. Ntutanyurwa n'ibyo umugabo agukorera, si ibyo hanze bizakora. Ubusanzwe abagabo bamwe batazi kunyaza, iyo bahuye n'indaya zibabeshya ko zinyara, maze zikabadudubizaho ibikari, ibikari binuka, z'inkari z'umwanda, maze bakibeshya bazi ko baza, akaza avuga ati: "Ngewe nzi kunyaza." Yahebye ukajya yahuye n'indaya, irangije munyariye munagaho imyanda y'inkari, arangije akabwira umugore ngo ntunyara, abo hanze baranyara. Ariko hanze yamushyizeho ibinyari, ibikari binuka, amushyiraho ngo azi kunyara, kandi hoya. Ukaza no kwirata ku mugore wawe. Kugira Kugira ngo unyare amazi aza bisaba kwiyoroshya, ukazirekura, ziraza ziba ziri hafi. Kuzirekura si ugufungura, si ukuvuga ngo urafungura zimwe nyine z'umwanda. Iyo wirekuye zirizana. Iyo wirekuye ugaha agaciro ikintu uri gukora, ukumva mu mutwe urafunguye, ugafunga, ukumva n'ahandi hose nta ngufu ubishyizemo, ntabwo ari intambara. Koroha kandi ni igihe utangira kujya muri mood, ugahita uzana amazi ameze nka glycerine. Ya mazi akuzura mu gitsina hose. Umugabo yakwinjira mu gitsina, igitsina kigahita cyiruka kikijyanamo. Urumva rero ayo ni ama sécrétions, ubwo ni bwa bubobere igihe wagiye muri mood. Kunyara rero ni igihe bagukunguse ugahita uzana amazi. Aya mazi aba asa n'igitare, ataruka nk'isoko ivugutse ahantu. Ubundi nk'ibyo kandi biraruhura. Uzarebe nk'umugore aramutse amukubitiye ku isima, mu gitondo usanga habaye nk'umweru. Kubera iki? Ariya mazi aba ari urwererane, hari amazi meza cyane, yes, ameze nk'igitare nuko rwose. Ahubwo n'abaganga abahanga barabyiye, basanga nta na mikorobe ziba muri ariya mazi. Ushatse wanayanywa da. Nujugunya guteremo undi. Ikibazo. Byose birashoboka. Ubundi umugabo unyaza umugore yirinda ko igitsina cye kigwa, ndetse akamenya neza igihe umugore we yarangiriza, kuko bifasha kumenya nawe ukuntu ari bugenzure umuvuduko we, ndetse akaza no kumenya niba agiye kurangiza mbere umugore, bityo akaba yashaka uburyo aba akuyemo igitsina cye gahoro gahoro, agasa n'ukorera inyuma mu rwego rwo kwirinda ko yahita arangiza vuba umugore we atararangiza. Nuko bigenda. Ubundi mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina hajya habaho kunyara. Kunyara biba mu ruhande rw'umugore cyangwa umukobwa igihe asohora amavangingo ashyushye aturutse mu myanya myibarukiro ye. Ibi bitewe n'uburyo budasanzwe aba yatewe n'uwo bakorana imibonano mpuzabitsina. Ibi umugabo akabigiramo uruhare rukomeye, ndetse n'abagabo bakaba bagomba kumenya neza uburyo babyitwaramo muri iki gikorwa n'icyo bakora kugira ngo abagore babo bazane ayo mavangingo menshi. Hari umugabo utangiye kunyaza umugore twaza duke agahita arangiza, kandi amavangingo iyo apfuye mu mugore agasubira inyuma akamusubiramo, umugore ababara cyane. Uretse no kubabara, aribwa n'umugongo no mu kiziba cy'inda. Cy'inda. Aba bagabo rero reka mbite abaswa, kuko hari ikintu uba ugomba gukora cyatuma umudamu arangiza n'ayo mavangingo agasohoka. Tubize kubigisha système yo gukoresha urutoki igikumwe. Igikumwe kibasha gukora nk'iby'igitsina cyakoze. Ubundi gusa n'igikumwe n'ubwo wamusumba zose. Uraruhina, uraruhina rwose. Nukoresha igitsina cyawe, kubera ubushyuhe bw'ariya mavangingo urahita urangiza vuba, umugore amazi amusubira. Ahubwo urabanza ugakoresha agatoki ukagahina, ukabanza ukamugabanyiriza ayo mazi cyane, nyuma ugakoresha igitsina, ushobora ugahita amazi yamaze kuva. N'undi muco twakwigisha abagabo: si byiza yuko umugabo atanga umugore wo kurangiza, kubera yuko byanze bikunze niba ntabwo ari intambara murimo. Si byiza kurongora umugore ucecetse, wazinze iminkanyari, wazanye idondari mu gahanga. Umugore urasakuza, ugataka. Muganire, muganire, mubaza ati: "Ni byiza nkomereza aho se nurya?" Oya, ariko oya, hari n'amagambo, oya, ayo magambo, oya, abantu batandukanye. Hari uwabwira amagambo sentiment zitazishira. Ukamucakira. Oya, uratuza. Ahubwo amagambo ubwira umugore, kuvuga ngo: "Chérie, uraryoshye, umeze," ni kumuha courage mbega. Ariko nawe ni amagambo. Oya, bitandukanye, biterwa n'amagambo. Kumubwira ngo: "Chérie, umuntu urarangiza se?" Nta soni. Ni ukuvuga ngo rero Christine, hari waca intege. Ahubwo icyo gihe ahubwo kuvuga uti: Ngo ni wowe. "Uraryoshye." Ku ruhande rwawe wowe, ariko hariho wowe niba banakubwira ati isuka iriye cyangwa igitiyo kiriyeho birimo, nta icyo bigutwara, ni wowe 1%. Ariko abandi hafi ya bose bashaka kubwirwa amagambo: "Uraryoshye, umeze neza, komereza aho ngaho, courage chérie." Yes, ayo magambo atuma kandi amazi akomeza kwizana. Kunyara rero, byumvikane rero ko kunyara mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina bitandukanye no kunyara inkari zisanzwe, kuko ahubwo ari uburyohe buba bwinshi umugore aba ahawe n'umugabo, bugatuma umugore asohora amavangingo, bikanatuma ububobere mu gitsina cye burushaho kwiyongera. Ariko si umunezero ahabwa n'umugabo gusa, nawe akabigiramo uruhare, kuko aya mazi umugabo abigizemo uruhare utabigizemo ntabwo ushobora kuba yazi. Bigiremo uruhare nawe, wumve ko icyo umugabo ari gukora nawe wagikora bigakunda. Kandi na byiza burya, Vestina, kudatanga umudamu. Burya iyo mutagira imibonano, buri wese aba agomba gukora yirwanaho. Shaka umunezero, umugabo ashaka umunezero, mufashanye. Ariko bikaba byiza kurusha iyo murangirije rimwe, ukabanza ukamurwanaho, iyo amavangingo ukayasohora, wamara kuyasohora rwose ubona ko bihagije, ubundi mugatangira igikorwa cyo kurangiza umuhango mwatangiye. Biba byiza. Burya nta niyo byabayeho niba mu rugo hari akanyamuneza. Burya uzarebe iyo mu rugo nta mibonano yabayeho, mu by'ukuri. ukamurebana nabi. Niyo mwayikoze ntigende neza, aho ya mavangingo aba yamupfubuyemo ku mugani wawe. Ni handi umugabo, umugore abyuka kureba, wamubaza n'isogisi akaguhereza rakerete. Kubera iki? Nta kintu ugize ukora cyamunyuze, cyamunejeje. Erega gukora imibonano ntabwo ari ubuhanga bundi, ahubwo ni experience. Bisaba experience kugira ngo umenye ibyo ukora. Ubuhanga na experience bipfana iki? Byari binaturanye. Byari binaturanye, birashoboka. Birashoboka rwose, ntusetse ibyo, ndakwinginze. Ubuhanga na experience. Ubuhanga na experience, urumva ubuhanga ni mukuru, experience ni muto. Barakurikirana. Yes. Ubundi mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina, ntabwo umugabo yinjiza igitsina cye cyose mu cy'umugore, ahubwo akigarukiza ahagana hanze, akajya agikoza kuri rugongo buhoro buhoro, azamura kongera amanura. Icyo gikorwa uko gikomeza kugenda, ni nako ububobere ku mugore bwiyongera, bigatuma umugabo aryoherwa cyane, bityo n'umugore akarushaho kuryoherwa, agatangira kurekura amavangingo ashyushye cyane, aricyo twise kunyara. Bikababaza cyane rero kuba aka kanya umugabo wenda yabishatse, umugore akamwangira, kandi ateye ikibuno, kandi ari umugore washaka. Yaguteye ikibuno, ubwo ndabizi urareba hirya, undi arareba hino. Ariko fari areba hirya, utwo byagenda. Wamuturuka inyuma ukabeka n'umugore aza kureba, wamufashe ku ngufu. None se ntabwo wibuka umugabo wigeze gushwana n'umugore we, akamukubita, bagashwana, wagera mu buriri umugore akumva biranze, ati nubwo ariko yankubise ngiye ndumva nishakira ibintu. Arangije umudamu acisha akaboko inyuma gato, akurura igitsina cy'umugabo, aramubwira ati, abwira igitsina ati ratoye inzira ntacyo twapfuye, kino ntikigireyo. Yikurura igitsina. Kubera iki? Yirwanagaho. Burya umukino wese aba arwana kwinjiza igitego. No kwinjiza igitego. Aba yirwanaho. Buriya gutera akabariro n'uwo mwashakanye si ukoresha imbaraga, ahubwo ni ubwitonzi no gushishoza neza, haryoshye wakora ugashimisha uwawe. Mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina, umugabo kandi unyaza bikanga agomba gusaba umugore kubimufashamo muri icyo gikorwa, akamufata ku bice bye by'umubiri bitandukanye bifasha umugabo kumva umugore kumva uburyohe, urugero nk'umubiri wo mu gituza na hehe, cyangwa se umugore akayifatira akayikoza aho ashaka, akayikoza kuri rugongo, kuko abagabo harimo abagabo batazi rugongo, ubwo urakoze kuri rugongo ukayishyizamo. Fasha nyine kubifasha umugabo wawe, kuko ni uwawe nyine, kandi ari gukora ibyo kukunezeza. Ntabwo ibyo ari gukora bihemberwa na leta, ibyo ari gukora ni inyungu zawe nawe. Iyo ni imirimo ibabyara inyungu ku giti cyawe. Ni byiza rero ko umugabo amenya ndetse akaniga uburyo anyaza umugore we, ibi bikajyana no kugenzura umuvuduko akoresha mu mibonano, yakuva agiye kurangiza agakoresha uburyo aba aretseho gato kugira ngo abashe gufasha umugore we, maze baze kurangiza rimwe. Hariho n'abagabo baca imbaraga abadamu zo kunyara cyangwa se kurangiza neza, umugabo akaba atazi kunyazaho, ariko ntereke umudamu we ko ntabyo azi. N'abagabo barangiza. Yarangiza, reba hari igihe bakagupfubya. Noneho ugashaka umugabo akarangiza kandi atari bwongere bwa kabiri, ari intambara. Noneho ugasanga umugabo arataka ati nanjye bambwiye ko kunyaza bigira akamaro, agafata agakwiye, ukagira ngo ni intambara barimo, ukagira ngo ni Champions League bo barwanira igikombe cy'isi. Agakubita, wakubita rugongo n'ingufu zawe zose, urayibabaza ziratonekara. Ahubwo nyine burya amazi uba yafunze. Ntabwo umugore wawe umukomerekeje wazazana amazi. Niba ahubwo ubirangije no mu bwonko birangirika, kuko ahora azi ko ari kwa kundi. Twibukiranye kandi ko hari n'abagore barangiza batinze, ndetse umugore ashobora kurangiza kabiri cyangwa gatatu, kandi ashobora kuzana ayo mazi nyuma yo kurangiza bwa kabiri. Ni ngombwa rero ko umugabo yiga kurangiza atinze, ndetse n'ufite ikibazo cyo kurangiza vuba akagira gute, akazajya atega amatwi ikiganiro twababwiye uburyo ki usitopinga, stop and go, kugira ngo umugore wawe.